Habyarimana Innocent awuteye umupira muremure w'ibiganza, reka turebe Rwanda, Neza Musamiru aba AS Kigali. Inota y'62 y'umukino yo muri kimwe cya AS Kigali polisi. Turebe Mugabo Gabi bati Gaburiyeri, wowe umupira wawe urengeje wowe. Gaburiyeri, wowe mugabo, ntabwo ari kuri, ntabwo ari Gaburiyeri murinzi wa Marayika kuriya kuriya udafite ikintu ngo. Asanti, turebe umusore, ndabona Shuti Edith Baza agakora. Biragaragara ko abaganga b'ikipe ya Polisi FC bamukozeho riraka. Ndabona kuri ikipe ya yagezweho gusimbuza umupira w'igeze imbere izamu rya Polisi FC. Ndabona witwa Rodrigue Murengezi ahagaze ku murongo, agiye gusimbura. Neza, turebe Murengezi akaba asimbuye umusore Ndayisaba Hamidu. Gusimbuza ko mu ikipe ya AS Kigali, Ndayisaba Hamidu akaba ahaye umwanya Murengezi Rodrigue. Rodrigue Murengezi. Benjamin, ngira ngo biramuka birangiye bityo abapolisi baratsinze igikombe cyo kurwanya ruswa. Hanyuma igihe ubwo byumvikana ko ikipe ya Kigali abanyamujyi intambwe yo kurwanya ruswa nabo barabayiteye. Kandi ngira ngo uko bivuze rero, umukino aha ngaha biragaragara yuko ikipe ya AS Kigali ikomeje kuyobora umukino, ndetse yewe nizera no kuza gutwara iki gikombe. Si n'igikombe gusa, kuko ubwo n'agafaranga 3 miliyoni z'amanyarwanda baraza kuyakubita ku w'inyuma nk'uko bajya babivuga. Mu gihe ikipe ya polisi irimo rero kwishyura igitego ngo ibe yanarenzaho, bityo ibashe kwishyura iki gikombe ifite. Birakomeza mu ikipe ya polisi, ahatabera izamu, ariko akina neza.